reka twongere tubashimire bakunzi ba Urugero TV. Ni ya YouTube channel yanyu ibagezaho ibiganiro bitandukanye. Mukaba mubizi ko tubafitiye segima yacu y'ikiganiro cy'imikino, tubagezaho amakuru y'imikino. Segima yitwa Incundura Sports Show, ariho tubagezaho amakuru agiye atandukanye. Yes, uyu munsi Eric rero ningiye kubagarukira ku makuru agiye atandukanye avugwa mu ikipe ya Rayon Sport. Ariko kuri kamera ndi kumwe na Arno umeze ute? Ndagusuje cyane Runi. Yes, na amahoro meze neza. Yego na amahoro rwose. Wowe? Nanjye na amahoro kabisa, ndashima Gitare. Hano hanze bimeze bite? Nibiki biri kuvugwa muri siporo? Reka duhere hano iwacu mu Rwanda. Uvuze hanze ngira ngo uri kuvuga ubushyuhe busanzwe. Nawe ubushyuhe urabufite? Ubushyuhe bwo ni mu gihe nta nubwo twabitindaho cyane kuko yego ntibusanzwe. Kera tukiri abana muri za primaire twabaga tuzi ko ari cyo gihe cyo kuzana amaga. Yego. Kubera ko wajyaga mu kwirwa mu kibuga ukina mu kavumba ari grande vacances. Ubushyuhe ntitwari tubumenyere nk'abantu bakuru kuko twari tukiri bato. Icyo twari tuzi gusa ni akazuba kadukubitaga tukazana amaga ku maguru yacu. Ariko abantu barakuze nyine n'abana b'iki gihe n'aba.com bibereye ku ma YouTube ku ma keretse abanyu bo mu mujyi na mu cyaro n'ubundi ubwo buzima baracyabuba mu bwo kujya gukina umupira bagatahana ikirere cyabafasha izuba ryabamenye umutwe ariko ntibagiye icyo ariko ubushyuhe nibyo bihe ka generale ni gusa ariko hari bidasanzwe numvishe muri Karongi haguye imvura y'urubura rwose. Nanjye nahoze mbona amafoto urubura rumeze nabi kabisa. Natwe reka tugira icyizere ko iraza kugwa umukungu gukagabanuka dore ntago byoroshye cyane rwose. Okay, reka rero tuze dutangire amakuru yacu y'imikino mu ikipe ya Rayon Sport. Abafana bayo bayita ko ari ikipe y'Imana ngo cyangwa ngo ikipe ikunzwe n'abanyarwanda benshi. Urabyemera wowe? Nta marangamutima yabo ariko nta kipe y'Imana nzibaho. Ikipe y'Imana ubu ngiye kwita ikipe y'Imana nabizeye Kristo bose nibo navuga ko bagize ikipe y'Imana. Urancanze ubwo wigiriye muri gospel. None se nkubwire gute nta kipe y'Imana ikipe y'Imana. Basi ibyo kuvuga ko aribo bafite abafana benshi ubyumva ute? Uyu munsi abantu baracyagenda kuri ya mateka, ntago harongera gukora iyo navuga ngo ni iyo statistique ya assessment bashaka iyo statistique bavuga ati dore aho bigeze. Rero ntago wahita wemeza ngo ni APR kuko turacyagendera ku byahashize. Bo bagendera kuri statistique zo ku kibuga bavuga ko mu kibuga zo mu kibuga zo harige birutana ntago byo babitegereza kuko urabizi nawe muri iyi misi ikipe ya Rayon Sport yaguye nibwo ubona abafana ba nyawe sibyo se? Nibwo ubundi umufana wa nyawe buriya tugiye kugushira muri analize y'ukuri. Umufana wa nyawe agina n'ikipe yaba yananiwe itsinzwe byaranze baba bari kumwe nayo sibyo? Rero mu gihe tujya kubona tukabona hari igihe match iba umufana wari ukamubura muri stade ntago waza kumbeshya ngo ikipe ifite abafana benshi iri mu bihe bibi kuki se umukunzi watayegumaho. Urumva ni deba izahoraho kuko ku ruhande rwanjye ntago navuga ngo ifite benshi ifite bake kubera ko wenda nk'imyaka APR imaze ibayeho kuba yaraje kagira momentum kuze kagira ibihe byo gutsinda gusa navuga ko urubyiruko rwavutse imyaka 30 urubyiruko rwavutse hejuru y'95 urwo rubyiruko urwinshi rufana APR. So niyo mpamvu iyo confusion cyangwa se iyo deba ihaguma. Ubwo ibindi byaba ari amarangamutima ariko ntago umuntu yakwanzura ngo avuge ngo ifite benshi ifite bake biragoye. So reka gusa tugendeye hashize bake yavuga ko ari riyo tugendeye ko ahashize haye abantu benshi baba bivuga. Ngewe nubaza ngewe buryo sinjya nkunda kugenda ku kintu kidafite fact. Ubu aka kanya nakuvuga ko ari kuko nta fact mfite igaragaza ko wenda habayeho assessment nkuko babivuze ngo twemeze ko ari APR. Ariko ngendeye ku amateka yahashize cyangwa se mu bihe byashize ibyo twabonaga n'uyu munsi Rayon Sport yo iracyafite abafana. Okay, birusha APR. Niyo conclusion? Oya ubu sinahita nyifata impamvu ntayifata ndi kugendera hashize. Ubu aka kanya rero sinafata conclusion kereka hongeye kubaho iyo assessment none tukavuga ati assessment yabaye iremeza ko abana bari bafite abafana benshi. Abo ni baye de bank ya indi y'abafana ba kuri fine bigeze kuri Fine FM bigeze gushiraho ibintu byo gufana. APR abarusha
no kuri ABA, ariko icyo gihe ni cya gihe Rayon Sport bimeze nabi. So rero biragoye, Imeze Rayon Sport nabi, imeze nabi, baba abafana bari ntibaba bayiriho. baba bari hanze. Baba rwose niba bashaka no kugaragaza amarangamutima yabo. Ubwo rero niyo mpamvu bigoye, kuko umufana ni iki? Niho handi tuvuga umufana ni iki, cyangwa se we dareka tuvuge niba ari abafana birashoboka, ariko ari abakunzi bashobora kuba ari bake. Okay, reka twikomereze, izo zo ni impaka zitazanashira. Ni kimwe no muri Tanzania buriya Simba na Yanga n'uyu munsi bavuga ko nyine Yanga ifite benshi, ariko hari igihe Simba ujya kubona ko na stade yose yayifasha. Iyo bakinye Yanga yasuye Simba, usanga Simba kabisa stade ifite. Rero ni deba itazarangira aho kuzageza igihe hazabonekera umuhanga mu byo gushakisha cyangwa biragoye tuzaguma muri aya. Reka twikomereze rero tugaruke ku ikipe ya Rayon Sport. Tugiye kuba tureba Rayon Sport next season Rayon izaba imeze gute. Ndagira ngo duhere ku bakinyi Rayon Sport imaze gusinyisha n'abakivugwa nabo turabagarukaho. Hari umukinyi uherutse gusinya witwa Sefu, ngira ngo muranabyibuka ko duta Stade Amahoro yari mu ikipe ya Rayon Sport yakinye na APR FC muri uwo mukino wabereye kuri Stade Amahoro, nubwo ntari kwibuka itariki neza, ariko icyo gihe yari atarasinya. Ni itariki ni mu kwezi kwashize. Ni mu kwezi kwashize, yes. Rero Sefu ku bwanjye ni umukinnyi mbona mwiza, Memsi amaze umwaka wose adakina muri Kiyovu, navuga ko yakinye imikino mikeya, nkaba mbona ashobora kuzatanga contribution ku ikipe ya Rayon Sport, akagira icyo ayifasha, ariko nkagiramo kadute kuba umukinnyi amaze umwaka adakina. Numva bishobora kuba ikibazo nyine, bikaba byatuma adatanga umusaruro, ariko nkavuga ni ikipe nka Rayon Sport ifite abamediateri benshi. Ubu ngubu nabonye na Aaron Amajari we yaragarutse mu myitozo, njye nari nzi ko yagiye, ntabwo ari kugenda amasezerano, kandi kereka iyo bayasesa baracyafitanye amasezerano na Rayon Sport. Bivuze ngo kuva bagifite amasezerano, imvune nizo zatumye adakina hafi umwaka wose. Ni imvune, havuzwe byinshi urabizi, hajemo utuntu twinshi kugeza n'ubwo Haruna ubwe yashize hanze ubuyobozi bwa Rayon Sport. Ariko kandi nanone biragoye ugifite amasezerano y'umuntu, buriya barimo amaclose menshi adakwemera gupfa gusezera gutyo, kereka ikipe ari gusezereye. Sefu rero nkuko bamwita Kambana roho, ndabizi ni fighter, nawe urabizi ko donc afite iyo esprit ya combativité yo kurwana. So naba afite uwo mukonkira nka Majariwa, ndabizi akaba ari imbere y'abafana ba Rayon Sport nkuko babivuga ko ari benshi, batanga ya morale yabo na ambiance. Nekereza ko Sefu azagaruka mu bihe bye byiza, nge numva hari icyo azafasha. Wowe hari uko byumva? Ni ibyawe nyine nahoze nkubwira bya Ombolenga. Aba bakinyi babaye abakinyi beza mu bihe byashize. Kongera kukubwira ko mfite icyizere cy'uko hari ibintu bidasanzwe bazagaragaza amakipe, ntago njyewe ndi kumwe n'abantu bameze gutyo, kuko umupira w'amaguru ni nk'indi mirimo yose. Umuntu uko agenda akura imbaraga zigenda zishira. Ibyo kuvuga ngo yego ntago ashobora kuza ameze nka Sefu wa mbere muri Rayon Sport, oya, kuko tubwizanye ukuri umubiri urananirwa, sibyo? Noneho na discipline yawo uburyo Sefa utwaramo biragoye cyane kuvuga ngo ushobora kuresista paka. Igishoboka nyine kakana sigana kaka esprit kiwe ko ntikabura, yego ko ntikabura, ariko ibindi ni ukuri abantu barakura bagasaza imbaraga zikagenda zishira. Rero urwego agezemo simubona nka Sefu wo hambere, ariko ndamubona nka Sefu ushobora kugira gutanga umusanzu muri Rayon Sport, kuko Rayon Sport ahigeze aha rwose ikintu abandi bantu bagaruka kongera kuyiha morale, bazi Rayon Sport ikishaka. Nicyo cyonyine mpamya ko kizanye Sefu muri Rayon Sport. Ikeneye ba Keve benshi bajya bavuga ko ashobora no kuzaba perezida wayo bitewe n'ukuntu ahantu hose ubona ari wiyoboye kandi ari kapiteni. So wari ukomeje rero kuri Ombolenga Fitina, twahoze tumuganiraho mu kiganiro cy'ejo turi kuvuga tuti Kagege aramusimbura muri APR, tumugaruke Ombolenga Fitina. Rero urabona azafasha Rayon, kuko urabona ahasanze uyu mukinnyi Rayon yari yaguze muri Kiyovu Sport. Urabona hari icyo azafasha Ombolenga Fitina. Serumogo ari Serumogo yari yahasanze Serumogo ari
niba bagiye guhanganira umwanya kuri ikiza kizaba muri Rayon Sport nuko hagiye kuba competition kuri mwanya hagiye kuba competition guhangana sibyo iryo hangana rishobora gutuma ka forme ka donc hatirara Ombolenga atirara kuko buriya no kuba muri APR yaramaze iriya myaka ko kantu ntikabura ko kumva ko yari umukinnyi ubanza byange bikundi yari nkaho bandoje se yego ariko hariya agiye gukora kuko azi neza ko na RC Rumogo no mu Mavubi yigeze kumwicaza yego sibyo na RC Rumogo arakangutse nawe agiye gukora sibyo so rero ikintu kimwe gikomeye ngiye navuga kuri uriya mwanya kuri Rayon Sport kuzana Ombolenga kaza guhangana bara niba bagiye guhangana no mu rwego rw'Amavubi mu ikipe y'igihugu usibye ko Kagege nawe nyiramutoza w'Amavubi yaramukunze ashobora kuba nawe agiye arimo aramutegura kuko uriya mutoza ahantu atandukanye n'abandi twagiye tubona arubaka Amavubi azana barumuna babo kugira ngo babigireho bigende bizamuka so rero ni ukuvuga ngo kuba nta mukinnyi uri jeune hari urimo muri side kuko uriya mwanya wa Ombolenga na RC Rumogo nibaza ko uko biri kose ni competition igiye kubamo nabyo biraryoshye kuri side ya Rayon Sport nubwo bose basa nkaho imyaka iri kugenda ariko mubona rero nk'umuntu uzafasha rero cyane muri next season reka turebe aho Rayon Sport yari iri turebe niba uri kugura niba hari kizahinduka hari gishaka guhinduka hakaba iyo competition nyine ifatika tukayibona ariko nanone ntabwo nahita mvuga ngo ni ikintu gihambaye nyine bagiye kwifasha bagiye guhita bahindura oya kubera ko ishampiyona barayizi icyo nicyo kiza cyabyo barakuze kujya guhura na APR bazi umukino bazaba bagiye gukina kujya guhura n'izindi kipe mbese gushaka igikombe barabizi ngiye ku bwanjye Ombolenga ndamwemera ariko icyo nibaza ni kimwe niko Rayon Sport we ni gute umbwira ko uzahangana na APR donc uri gusinyisha abo yarekuye ntabwo wumva ko ari akabazo hari abafana ba Rayon Sport batabyakiriye neza ariko ko Ombolenga basanzwe bamuzi nawe ni nka safe twavugaga nawe iyo yabishatse agira iyo esprit so kutabishaka ni imyaka tujye tureka kubeshya ni imyaka aba yabishatse pe ariko ni imyaka irimo iragenda ntabwo ushobora gukina reba muri APR ni bakina imyaka 7 ongeraho n'indi yaho bamukuye sibyo Singida muri Tanzania yes ntabwo ari muri Tanzania yari yagiye hanze muri za Serbia sinibuka naho ngaho ariko naho mbere yaho yari yabanje kuba ngira ngo niba ntibeshye muri Kiyovu sibyo ayo makipe yagiye yanyuramo rero ufata iyo myaka yose yagiye akinamo moshe gukina muri shampiyona mu Rwanda imyaka 10 warangiye gutegereza ngo uzajya hanze biragoye biba bigoye cyane rero icyo mpamya gusa kuri Ombolenga hari cyazongera kuri Rayon Sport kuba abakinyi bagereye rimwe nawe muri APR nkaba Mangwende baragiye basohoka mu gihugu bakajya gukina hanze nko muri Maroc abandi bakajya mu zindi shampiyona zigiye zitandukanye ntabwo ubona ko ari kimwe mu byamudindije cyangwa bigatuma donc atagira improvement mu mikinire ye bigatuma nyine aguma mu Rwanda ari naho birangiye avuye muri APR atari ku rwego rwiza niba ariko navuga oya urumva okay birebe bibaye hari gihe bikuca mu mutwe sibyo abantu mwari kumwe generation ukabona abantu bari kujya hanze bari gukorera ibihumbi 3 4 5 6 by'idolari Casemiro waje ejo wundi utamaze imyaka ingahe aragiye atangiye kurya ibifaranga ari guhamagarwa Amavubi nk'umuprofessionnel we yaragusanze muri APR agusigamo harimo tuntu nyine abana batoya bamufanaga bamwe uyu munsi barimo barakinana sibyo harimo ibintu bimwe bishobora kuza bikica mu mutwe w'umuntu ariko Ombolenga ibyo byabaye imbere ho gato nyuma ubona asa nk'ugarutse ariko twongere twibukiranye haba harimo imvune haba harimo iki ibyo bintu biragenda imyaka kugenda igutwara nyine ukagenda ubundi muntu ukisanga umupira muri Afrika ni ibintu bigoye kuko ntabwo tugira abantu amakipe yacu nagagira abantu bafasha abakinyi mu buryo kubafasha mu buryo bw'imitekerereze imyumvire icyo navuga aba psychologue sibyo nago amakipe yo muri Afrika menshi ntabwo abagira abantu nkabo kandi abantu baba bakenewe rero wenda tutamutinzeho cyane Ombolenga ni umukinnyi mwiza cyo ni kimwe ushobora kujya muri shampiyona mu Rwanda ugifita ku kabaraga ariko katameze nka kambere sibyo ntabwo ari Ombolenga wa mbere ari gukura hariya Rayon Sport icyo yakoze nge mpamya ko
Rayon Sport ntiyari ikeneye abakinnyi bari jeune gusa, Yego. yari ikeneye n'abandi bantu batwaye ku bikombe babyumvisha uburyohe bwabyo, bashobora kuza akabwira ngo iyi match tugiye gukina gutya nta blague. So mentality ya winning, urumva rero hari Sefu, hari Muhire Keve, hari Umborenga. So hari ikintu gishobora guhinduka umwaka utaha akaba competition noneho igaragara kuri Rayon Sport na APR. Yego birashoboka. Reka tugaruke ku wundi mukinnyi tutari butindaho cyane witwa Richard. Ndumva ari mu basinye mbere muri Rayon Sport. Ariko nkuko dusanzwe mu Rwanda tugira ikibazo donc cya statistique cyangwa kureba amakuru y'umukinnyi ngo menye ngo urayashakira he, ntabwo tumutindaho cyane. Ariko abamurebye mu ikipe ya Muhazi bakubwira ko ari umumediateri mwiza. Noneho washyiraho ko aje gukinira imbere y'abafana benshi ba Rayon. Bakavuga ko abenshi bagahamya ko nyine ashobora kuzawutera gufatanya hagati na Sefu, nakwita igisuka, ugafatanya n'umuntu w'umu-intellectuel muri football nka Muhire Keve ufite ubwenge, donc ufite technique, uzi gucenga, uzi kwihuta. Richard wowe umuvugaho iki? Richard ntabwo namukurikiranye cyane ngo mubwire byinshi kuri we, ariko nzi ko umukinnyi wese ufite impano muri Rayon Sport ashobora gukina umupira. Bitewe n'iki? Bitewe na bari abafana, cyo ni kimwe, wowe nawe ukaba spectacle, donc ukabaha ibirori. Sibyo? Umukinnyi ufite impano, ufite discipline muri Rayon Sport yawukina. Yawukina. So ikigaragara abakinnyi bava i Burundi akenshi tuvana impano nyinshi zifatika. Izo mpano rero tuvuga zifatika, donc abantu bakina umupira ukabona nyine reba nka Kirongozi. Kirongozi n'umukinnyi mwiza. Yego. Kirongozi n'umukinnyi ushobora kugereza kuguha ibyo ushaka, ariko twitonde. Yes. Pichu muri Kiyovu yakinaga umupira umeze ute? Wari mwiza cyane. Ariko uyu munsi muri APR bimeze bite? Ntabwo biri gukunda. Birashoboka ko ushobora kuzana umukinnyi muvanye mu kipe yarari ku rwego rwayo ukamuza mu kipe imuruta bikanga. Nge numva byakabaye nka motivation kuri we. Yego, ariko birashoboka ko byanga. Okay. Bitewe na pressure. Kuko Pichu none se Pichu kuri discipline rwose ari hejuru. Yego. Ushobora kumbwira ngo ni iki cyamutumye na motivation wa mugani arayifite. Niki umushara ubona kugiye. Hari yarihanganaga n'igihe kimwe bakabatinza ariko agakina football ye. So ubwo rero ibintu nk'ibyo ngibyo byo kuvuga ngo urakina football uzanemo ikintu kijyanye na iyo morale, iyo courage, motivation zirahari, ariko nano hari igihe bikwangira ugasanga urwego rwawe n'ikipe uri gukinamo ntabwo biravamo neza. Ibintu biba bishoboka cyane. Uriya rero Richard wenda muvuzeho gatoya, reka tumutegereze we kuko nta handi twimutega iminsi, reka tumurebe. Hari igihe biba byiza bigakunda, kuko barana Chabarara numvishe ko yagarutse muri Rayon, mbere yuko anagaruka muri Rayon nawe hari amakipe yagiye anyuramo, kandi Rayon Sport yagezemo nawe yitwaye neza. Aracyafite agasukarira, aracyarimo akagufa. Hano muri champion mu Rwanda karimo kuri we. Karimo. None se ubushize ntiyaje, si wowe watumye yasi Kigali yongeye kabona amanota. Buri match yakinye yagiye atsinda kandi yaje akererewe. Urumva? Gusa hari abantu ubona bakagira ngo champion yo mu Rwanda niyo yonyine basezeranye gukinamo, kuko yagiye hanze biranga. Hari abantu ubona ukagira nibyo byahindire bamwe batabaza Muhire Keve ko ari umuhanga, twe tubona uzi kuki agenda burya garuka muri Rayon, agenda garuka muri Rayon. Ni nko kwibaza ngo ko Muhajiri yari umuhanga kuki yagendaga ntatinde, kandi tuvuga ko afite tala. Sibyo? Hari ibintu bimwe bivugwa tutakwemera. Yego. Byo gukiniraho hano mu Rwanda bya Juju. Sibyo? Bavuga ko Juju leta arenga imipaka. Yego. Ibyo ni bivugwa, ariko ngiye ntabwo ndi bwemeze ko ari byo bakiniraho. Ushobora no kubikiniraho ufite n'impano. Yego. Icyo ngiye navugira rero kuri Keve cyangwa se n'abandi, mu Rwanda dufite ikibazo cy'uko abakinnyi bacu bava hano bagera hariya bikanga. Ntabwo turamenya ngo nihe mpamvu, niba ari uko shampiyona yacu yoroshye, niba shampiyona yacu ifite ikihe kibazo, niba ari imyumvire abakinnyi bagera hariya, kuki Haruna agenda agatindayo. Wabyibaza. Urumva? Ariko Haruna yigeze kubivuga neza, avuga ngo abakinnyi bacu hano mu Rwanda ni abatesi. Ati uragenda hari ugahangana. So rero ni ibyo ngibyo, naho ubundi nibaza nawe wonyine se ubundi. Oya, ntabwo ari abo bonyine, ubwo reka tuvuge wenda kubora Rayon Sport yaba yasinyishije cyangwa biri kwakira baturutse hanze y'u Rwanda. Hari n'undi wo mu Magaju umuhanga cyane, Rukundo. Uriya nanjye ndamwemera, umuhanga rwose, ariko nawe tumutegereze, kuko bari abantu bava mu makipe nkari kuza ngo ahita agira ibintu ahindura muri Rayon si buri wese.
sinzi impamvu byanga ariko nge numva niba umukinnyi avuye mu ikipe ntoya yakaje akagira donc improvement kubera ko ubuje imbere y'abafana amafaranga wafataga mu magaje aba yiyongereye yikubye sinzi rero impamvu byanga ni bake bihira twavuga ko wenda baba basa nkaho bamwikoreje ibintu bimuremeye n'abakinnyi beza aho bari ibindi tuzabivuge nyuma. Reka tugaruke rero ku munyamahanga Rayon Sport yasinyishijeho umudefansere witwa Omar Gneng wari kapiteni wa AS Pinike FC yo muri Senegal, ndetse mu byo nabashije gusoma ni umukinnyi donc waje mu ikipe ya Sezo, umukinnyi mwiza, nabonye afite igihagararo cyiza, njye nkuko nabikubwiye ejo rwose buriya nikundira abakinnyi nyine bafite igihagararo tu. Taye ni nziza muri football kuko abazungu ni nayo batindaho cyane, impano bo bumva ko bayikuremamo, ariko kandi nanone ntago biba bihagije, ntago biba bihagije rwose. Ariko ni umukinnyi mwiza, nabonye yaraje, nakubwiye ko yaje muri equipe ya Sezo, urumva rero umukinnyi nkongo ntago wamutindaho cyane, ni umukinnyi mwiza aho yarari, ari gihe uza bikanga nkuko twabivuze, nawe reka tumutegereze, ariko twavuga ko ni umukinnyi Rayon Sport iguze warukenewe. Reka tumwizere, uretse ko izo deba z'uko wenda amakipe yo mu Rwanda ari kugurira mu mashampiyona atagikomeye, zo zizahoraho, ariko hari improvement. Niba twaguraga i Burundi ukajya kugura Senegal, se urumva bimeze bite? Ahubwo ikibazo nge nagize ni kimwe, nuko bamwe bari kuvuga ko uyu mudefanseri ari Yuswane wa APR, ariko urwego rwo hasi ahubwo mwumva bari gusingiza. Ibyo ni amarangamutima twavuze yabo, kuko ntago kandi bose bari mu ikipe ya Sezo, urumva umwe ari gukina kandi undi gatanu, ntago aya ni amarangamutima y'abantu. Twebwe tuba tugomba kuvuga ibintu bifite fact ya, kuko kujya kuzanamo amarangamutima ugashaka kumvisha abantu ibintu bidahura, nuko wenda se yaje muri APR impamvu bari bamugira gutya, ariko yaba yaje muri Rayon wenda bari kumuvuga ukundi, ariko ibyo twe kubitindaho. Icyo tuzi nuko bombi bari mu ikipe ya Sezo. Twihute tujye ku wundi munyamahanga warayuje, yitwa Junior Erenga Kanga. Yes, we ni umwataka w'umukongo Brazzaville, yakinaga mu kipe yo muri Congo DRC Vita Club. Nagerageje gushaka statistique narindi kureba, ariko nta makuru afatika mu by'ukuri nabonye. Sinzi, nta byinshi umuntu yamuvugaho. Hari amakuru dufite twabonye, nasomye kuri Instagram ya Axel Horaho, ni umuntu wakurikiye amakuru yiwe arayamwoherereza, yavuze ko uriya mukinnyi yagiye asubira inyuma, yavuye muri Congo Brazzaville akina muri Otoho, ibintu n'ibyo izina sindi kuryibuka neza, ariko ni muri iyo sanse. Hanyuma avuyeyo aza muri Congo muri Vita Club, ariko ari mu basezerewe, donc avuyeyo nta n'igitego atsinze. Nuvuga ngo rero ibyo nibivugwa, ariko ni message nasomye y'umuntu wohereje Axel avuga ko Rayon Sport bayipfunyikiye. Twibuke ifunga ifaso niyo ifunga ifaso yakabirije, aza uburyo byavugwaga. So rero abantu barira amafaranga ku makipe, ukaba wabizeza umuntu ukanabereka amavideo yahashize, gusa nanone twemera ko umuntu ashobora kuzamuvuga gutyo yazana akaprova abantu, sibyo? Ariko twibuke ko abakinnyi benshi Rayon Sport imaze igihiza, bigenda bigorana bavuye hanze. Ndakwibutsa ba rutahizamu bo sinavuga, hari wavuye muri Sudani bari bavuze ngo acenga n'ibyatsi akabicenga, abanyamara. So rero ibireka tubicungire kuri shampiyona, twe kujya mu bintu ubundi. Wa mugani Anthony ukunda kuvuga ngo ikibuga nicyo kizaduha makuru yuzuye, ariko nawe twibuke ko umuntu ashobora kuva hari akaza hano bikanga, na cyane ko ari ibintu bivugwa ko bano bavandimwe bani wacu ari ukuntu bajya bashiramo bagenzi babo akantu, ibintu bikanga, bakarwara, bakavunika, bikananirana. Ariko reka tutegereze tuzarebe mu banyamahanga ba Rayon Sport, ubwo ndumva abandi twategereza. Ahubwo undi mukinnyi numvaga uri gukora igeragezwa muri, niba ari igeragezwa ndumva ariko atarasinya, ni uyu mwana w'umuhanga witwa Ishimwe, uyu mwana wa Fisto, yes, Ishimwe Fisto byarangiye bamusezereye. Amakuru mfite yamaze gusezererwa. Mwana nabonaga afite tushe ya baro. Hari abakinnyi bacu yatwiciye benshi, gusa nta kundi nyine Imana uriya muhungu arasenga,
Imana izamugirira neza, izamushumbusha. Reka tubyizere gutyo. Tunasoreza ahangaha kabisa, tubashimire, tubasabe subscribe, mudufashe rwose kugira ngo ibiganiro byacu dukora ari nabyo byanyu mujye mubibonera ku gihe, biborohere, mukore comment, mukore share. N'abantu bifuza kuduha analyse muri football, ubuhamya, kutuganiriza, tubaha ikaze, bajye bakwandikira kuri nimero ya turi buze gushyira kuri WhatsApp, hanyuma mupange baguhe bajye baza kabisa, baduha ubuhamya bwabo muri football, batubwire uko bimeze. Yego. So reka tubashimire rero, ngiye mwari kumwe ni Eric Runi, kuri kamera nari ndi kumwe na Arno. Ciao, murakoze.